Papa, please, Mbabalila. Papa, Mbabalila, now go to Vishaka. Papa, I'm wrong with it. Papa, what is going on with it? Mbabalila, Mbabalila. So. Papa, I'm not going to get it. Turi kumwe n'urubyiruko rubarizwa mu Imena bakaba bafite umuyoboro wa YouTube witwa Imena TV bari gukina filime yitwa Isi n'ibihe ni filime igaruka ku buzima abantu babayeho uyu munsi by'umwihariko urubyiruko aho usanga bamwe mu rubyiruko rw'abakobwa bashobora gukundira ha cyangwa ubuzima bworoshye bikarangira ubuzima bwabo babusize gusa so fizi umukobwa mwiza sawa ntacyo nagushinze ntacyo mbaye ese Cyenda filme ni yitwa Isi n'ibihe turi kumwe n'urubyiruko rwihurije hamwe mu rwego rwo guhindura imyitwarire itari myiza bamwe mu rubyiruko ese filme ibonye te gitekerezo cyawe ni ikihe ari n'inyunganizi uva no mu by'amafaranga dukwiye gufasha urubyiruko hello we flash na mahoro tugwa ikaze ni celebrity magazine yego gitekerezo cyawe gitekerezo cyanjye n'abari yego filme ni nziza ntaribi urakoze cyane telefone ni yo 0785032789 dusigaje nibura abantu babiri gusa kugira ngo tube twakomeza tujye no mu bindi bice by'ikiganiro 0785032789 hello flash yes tugwa ikaze weekend nziza
Okay, tumeze neza igitekerezo cyawe. Okay, filime kandi neza abantu bakomereza ngaho. Oh, hari ubutumwa ukuyemo? Ubutumwa mukuyemo. Hari abana bakoze. Yego. Okay. Rero abantu bakwigishije. Urakoze nawe, ntugiye kure. Sigaje umuntu umwe ari umumama cyangwa umukobwa byanshimisha cyane. Umumama cyangwa umukobwa 078532 89 turi muri cyake cyahariwe sinema.